Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 6 turahera ku murongo wa mbere turageza ku wa 6. Agira cyati bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati dore aho tuba imbere yawe hatubera hato, none turakwinginze reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akureyo igiti twiyubakire aho tuba. Arabemera ati nimugende. Umwe muri bo aravuga ati ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe. Aramusubiza ati ye ndaje. Nuko barajyana, bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe muri bo agitema igiti intorezo irakuka igwa mu mazi, arataka ati mbonye ishyano databuja kuko yari intirano. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati iguye he? Arahamwereka ayera ko atema igiti, agitema muri ayo mazi, agitera muri ayo mazi intorezo irareremba. Aramubwira ati yisingire. Arambura ukuboko arayisingira. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Reka twongereho Yesaya 54. Yesaya 54 ku murongo wa 14. Hagira hati uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure, kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba, kuko bitazakwegera. Imana iduhana umugisha. Ntabwo njya kure cyane yihishurirwa cyangwa yerekwa abayobozi bagize ryo kusenga muri iri jambo rivuga ngo Mana utwigarurire. Natwe tuzaba tukugarutseho rwose. Uyu munsi turaganira ijambo ry'Imana, ariko kugira ngo Imana ikugarurire cyangwa ikugarurire ibyo watakaje, ndabivuga mu buryo butatu. Icya mbere, kugira ngo Imana ikugarurire ibihe byawe watakaje cyangwa kugira ngo ikugarukeho, no kubanza gusobanukirwa ukamenya eske ni iki natakaje. Iyo utaramenya ko hari icyo watakaje ntushobora gusingira. Kandi ikindi, iyo utarahagarara ngo wikore evaluation, wisuzume, vuga uti eske ko nshaka ko Imana ingarukira, ko nshaka kugira ngo Imana yongere ibe mu ruhande rwanjye, ni hehe shobora kuba naragize ibintu ntakaza. Iyo umaze gusobanukirwa ko hari ibintu watakaje, ni intambwe ya mbere igushoboza kugira ngo Imana ikugarukire. Kandi Imana ikugarukiye, ibihe byiza muri we biragaruka. Imana ishimwe cyane. Elisa ni umuhanuzi mukuru muri Bibiliya. Ndamuvugaho ibintu bigeze kuri 4 bikomeye. Icya mbere, ngo aho bari batuye ari kumwe n'abana b'abahanuzi babonye ari hato. Baravuga uti ariko ko hano dutuye ko turi kubona ari hato, twakigira inama tukahagura. Bana b'abahanuzi baragenda bafata ishoka, baravuga uti twebwe ishoka dufite tugiye gutema ibiti twagure. Bakimara gufata icyemezo cyo gufata intorezo bakajya gutema ibiti kuri Yorodani, baza guhura n'imbogamizi zikomeye z'uko intorezo yakutse, kandi maze gukuka igwa muri Yorodani, igwa ahantu kure. Ntabwo ibintu mwatakaje ntabwo byaguye ahantu horoshye, byaguye ahantu kure. Biraza kubasaba kugira ngo mwemerere Imana ibagarure ibihe byanyu mwatakaje. Kandi nabatumweho cyane ko menya ko nzaza nafashe igihe cyo gusenga. Imana impa amakuru irambwira ngo menyeshe muri mwe ko Imana ishaka ko mubanza mukagenzura, mukareba ibintu mwatakaje.
kandi ibintu mwatakaje ni ibintu byari bafitiye umumaro, mwari mufite mu biganza byanyu. Iyo rero umaze kumenya ko hari ibintu watakaje, bikubera umugisha, kuko Imana yiteguye umunsi wa none iyo kongera ngo ibagarurire. Nyirabyo arimo arabyumva, muce mu mwuka duhure. Kandi ikinejeje nuko abana b'abahanuzi bo nabashimye, babonye ko hari ibintu batakaje, bamenya ko hari umuntu ushobora kubafasha akabaha ubushobozi bwo kugira ngo basingire ibyo batakaje. Hari abantu batakaza ariko ntibanabyemere, wanababwira bagashaka kumenyesha ko burya wanibeshye. None hari icyo bita analize nyinshi, bimeze bite, bije bite, bigenze bite, na filosofi nyinshi, ibintu nk'ibyo. Ariko uyu mugabo twakurikiye, kugira ngo ubashe gusingira ibyawe bigusaba no koroha, ukanayoborwa n'umwuka, kuko nta kintu cyari kurogoya umugambi w'Imana kugira ngo ntabagezaho ubutumwa. Azifiwe sana. Tumurambure icyo ntacyo bitwaye, tumurambure icyo ntacyo bitwaye, ampaye inka, tumurambure icyo ntacyo bitwaye. Abana b'abahanuzi babona ko hari intorezo bayitakaje, baba abanyabwenge, baravuga uti ariko hari amavuta y'umugaragu w'Imana witwa Elisa. Iteka muri uyu murimo tunategetswe kwemerana, kandi umuntu yagira icyo akurusha, ntube iturufu yo kumurwanya, ahubwo ukabikoresha umusapotinga, umushyigikira. Nakurusha guhanura, byemere. Nakurusha guprotokora, byemere, umusapotinge. Nakurusha guhugura, byemere. Ariko sa nk'umusuzi umbwira ngo twemerane, mubwira ngo twemerane ntacyo bitwaye, musubira ngo twemerane kugira ngo atanasinzira, mubwira ngo twemerane, ampaye. Siko mbonye abantu batabikoze, ntacyo bitwaye. Reka nsubiremo ntanga andi the second chance, andi mahirwe, wongera umusuzi umubwire ngo twemerane, ntacyo bitwaye. Mubwira ngo twemerane, twemerane rwose. Abana b'abahanuzi rero basobanukirwa ko Elisa afite icyo abarusha. Baravuga uti twebwe ikintu tugomba gukora, tugomba gushaka amavuta Elisa, kuko niwe ufite autorite yo gukurura ishoka yatakaye kure tukabasha kuyisingira. Nabakunze abana b'abahanuzi kuko nabashimiye ibintu nka bibiri. Icya mbere ni ukwemera amavuta Elisa. Icya kabiri ni ukumwereka aho ishoka iri kandi yaguye. Abahanga muce mwuka duhure, nabatumweho. Si igipindi, si siyasa, si motivation, ahubwo nabatumweho. Kandi nimwemera Imana, Imana irakora ikintu gikomeye hano. Nimwemerera Imana, irabagarukaho. Mwikikomeza, Imana birashaka kugira ngo ibagarukeho. Ni ukuri kw'Imana, nimuyemerera irabagarukaho. Kabanye imibare na filozofi, uvuga uti uyu munsi ndashaka kurambarara, icyubahiro cyanjye kijye hasi, ubundi urenge Imana igutabare. Urebe ngo Imana iragukorera ibintu kugeza ku kigero na soni wanyu batagukoreye. Urebe ngo Imana irongera kukubaka na za mpano zikagaruka. Urebe ngo Imana irakugera kukubaka mu gitondo kanje byo kuvuga indimi. Urebe ngo Imana iragarukara ko barabarozi nka saa cyenda ukajya ubakumbanya. Biranatangaje kuba hari rev Imana agushyizemo, waranatatswe kugera ku kigero utakaza, ugatakaza n'amayerekwa. Uzi ko abantu banatakaza nibe byiza by'ijambo ry'Imana. Twagera mu ijambo ry'Imana bakababa abantu bashinzwe kureba amakosa, ntibareba imbaraga. Abo nabo barimo. Tugira abantu batakaza kugera ku kigero shitana gutakaza mu rukundo, ukaba mu buzima ubana n'umuntu mukora muri w'Imana ariko utazi ntataha. Ukabana umurimo umuntu rwose musengana, munemerana, mukavuga uti rwose mudakura muna ati Yesu ashimwe, ati rwose dukora muri w'Imana neza. Ariko yashingura ukabariza atari ubundi imodoka ndakata ati burya tuyijya hirya rusatira. Nicyo gituma aza no gusengerana. Rero niwemerera Imana ukabanza ukavuga utara hari ibintu natakaje, yiteguye kugira ngo intorezo ishoka yawe uyu munsi turaza gutungamo igiti, kandi turayizamura. Ndaza kukubwira igiti cyo gisobanuye, ndaje gato nakubwire n'intorezo ikivuze, kandi
uburyo Imana yabantumyeho burakomeye. Icya mbere, aba bana b'abahanuzi bakimara kwegera Elisa, nibwo Elisa yababajije ibintu bikomeye. Icya mbere yarabaje ati ariko intorezo yaguye, ubundi ni hehe yaguye? Bisobanuye iki? Intambwe ya mbere kugira ngo Imana ikugarukeho ni ukubwiza Imana ukuri. Alo, Yesu ashimwe. Kubwiza Imana ukuri ni intambwe ya mbere igushoboza kugira ngo ikugarukeho. Biteye ubwoba, binateye n'agahinda, binateye n'umubabaro. Abantu benshi ntibashaka kubwiza Imana ukuri, ntibashaka kubwiza Imana ukuri, ntibashaka kubwiza Imana ukuri. Haherutse kuza umuntu iwacu, kuko turi mu bubyutse buremereye cyane, turi mu bihe byiza, natwe Imana tugarutseho. Nakorare Gasave herutse kuza iwacu, icyo gihe ni nanjye wari uyoboye. Wenda birashoboka ko hari abatatwitegereje neza, ariko ni njye wari uri muri uwo murimo w'Imana. Abaje Gasave kandi twagiranye ibihe byiza. Nahamya ukuri herutse iwacu. Noneho hari abantu bumvise ibihe byiza biri ku mudugudu wacu. Umama araza, ariko aza akeneye kugira ngo tumusengere, arwaye cyane, arembye. Noneho uburwayi yari afite mu nda bwari bwaratewe n'ingaruka z'icyaha yakoze. Yaramaze gukuramo inda 6, ariko amenya ko Imana ikorera ku gicaniro ikora. Ariko inda ye aza kugira ikibazo, igira amafection menshi, itangira kugibyimba. Arivuza amafaranga yose amushiraho, atanga ibiguzi byose birashira, ariko aravuga uti Imana y'abarokore iracyakiza. Niko kuza ati tumusengere. Ati masizi turi kumva ko Imana iri gukora ibintu n'ibitangaza. Hakiri impano z'Imana z'amandiko, hakiri impano z'ibitangaza, hakiri impano zo gusengera abarwayi bagakira, hakiri impano z'Imana zikora, kandi tukagira n'umugisha abayobozi batuyoboye baduha uburenganzira bwo kuzikoresha, cyane ko Umwuka Wera akorera muri bo. Noneho turasenga, abahanuzi barjyaho, abadiyakoni bajyaho, inda ye igakomeza igashaka gusa nkaho igiye kubasitinga. Bamukura aho twari turi kumusengera, bamujyana mu kindi cyumba. Barahamagara ati muyobozi Rukundo, ngwino uhangane n'uyu mudayimoni. Noneho mbwira wari unjyanye, namubwira ati rero njye ndi kubona nta mudayimoni afite, ahubwo nuko yanze kubwiza Imana ukuri. Yahishire shitani, anamuhishira n'amabanga yanga kwihana, kandi yari afite inshingano mu itorero. Imana imubwira, yari yaramubujije ko mu kintu atazakora cyitwa gukuramira cyo azakihorera. Kumbi yari umusambanyi, umugabo we akora mu nzego za leta. Noneho yajya mu busambanyi, bakamutera inda akayikuramo. Biba inshuro 6. Mumure ntabwo izina narivuga kuko kubw'umutekano we ntabwo aricyo cyatuzanya, ahubwo ndagira ngo mbafashe nk'imfashanyigisho ku cyo bita kubwiza Imana ukuri. Ntabwo Imana ishobora kugarukaho ufite amanyanga, utabwiza Imana ukuri. Kandi nahanga bari kudutega imitego, sibye ko Imana iri kudusukira imbaraga z'amavuta ya Elisa, bakaza kutubwira ngo dusengere uburwayi kandi ari amanyanga y'ibyaha, bakaza kutubwira ngo hanura amahoro kandi nta mahoro ahari. Nuko araza arambwira ati Rukundo, ati turabizi kuvuka kwa Ubaridi, umuryango waho ubwo ni naho tuvuka. Ati turabizi ko uri umuhanuzi, ati ndakwinginze. Ubwo ngubwo abonye umudiyakoni aciyeho gatoya, ntunteze abantu, ntubivuge. Ati umbabarire, ntubivuge. Ati se simbivuge ibiki?
ati simbivuze ibiki, ati nubwo nabaruhije bagasenga y'ibirayi tatayine bari kunsengera ukumbona ndi umunyabyaha rwimbi. Ati nkuyemo inda 6, ati ndi gutekereza ko ari igihano cy'Imana, none uransengera Imana irambabarira se ndanakira? Ndamubwira ati rero urufunguzo rwo kugira ngo ukire, wihangane nubwo ngiye kubikubwira ugasa nkaho wumva bikomeye, urufunguzo rwo kugira ngo ukire ruri ku mugabo wawe. Uremerera Imana gusaba imbabazi n'umugabo wawe ko hano mu itorero wenda n'abashumba bakubabariye, ariko uragenda ujye no ku mugabo wawe musaba imbabazi kuko inda yawe nibirenza iminsi 2 urabupfuye bagushyingure. Yumvishamo akantu ko gupfa kandi tunabihanuye, aravuga uti Mana yanjye ngiye kugenda nanyirukana, anyirukane ninkora divorce nkore divorce, ngiye kugenda mushake ndebe yuko nakira. Kumva umugabo we iyo yarari akorera igihugu yari yarateguwe, yarahawe amakuru, Imana imubwira yuko hari umuntu ugiye kuza imbere ye azamubabarire, kuko bizamubera urufunguzo kugira ngo asingire umugisha we. Yaramaze iminsi asaba Imana inzu, byaranze byariborotse mu kazi, ariko Imana irabwira ngo kugira ngo iyo nzu uyibone bizagusaba kugira ngo ubabarire. Agiye kubona muri icyo cyumweru Imana amubwiye, ubwo madamu ahise amufatisha imodoka, aragenda. Amaze gufata imodoka agera mu rugo rwe, akimara kugera mu rugo umugabo aza kumusangana nk'uko bisanzwe. Akimusangana ati nyuma y'ibindi byose sheri tujye mu cyumba tuganire. Nyuma yaje kwivuga nyuma nyine abari haduha amakuru ko byagenze, arambwira ati uko mbona nubwo nari maze imyaka 30 mu itorero rya ADPR nari umusambanyi rwimbi, nje kugusaba imbabazi urambabarira. 2 ikindi kinzanye uko mbona nakuyemo inda, naguciye inyuma, uburwayi watanze amafaranga akadushiraho kugira ujye mu madeni, ingiye wabwizaniye kuko Imana yari yarambujije kugira ikintu nakora, none narabikoze. Umugabo kuko yari yarateguwe aramubwira ati mugore mwiza, twasezeranye kubana mu bintu byiza, nguhaye imbabazi ntuzabisubire. Umudamu asubira mu murongo, yanda uko yariraga arira arizwa n'ibyaha yakoze, inda igenda isubirana. Icyumweru kimwe yanda yari imeze nk'irushwima irakira. Yaje gushima Imana rero, avuga ko hano hari Imana, ubwo niyo dusengera, ariko ntiyabigerura cyane kuko twari twanamubujije. Imana iyo ushaka kugira ngo ikugarukeho bisaba kugira ngo uyibwize ukuri. Biteye ubwoba abantu bari gusenga bafite amanyanga, abantu bafite inshingano bafite amanyanga. Imana irashaka ko tubwiza Imana ukuri. Imana itugirire neza. Kabiri, Elisa afata igiti. Amaze gufata igiti agikoza, agitunga muri Yorodani. Haleluya. Ndafashijwe. Haleluya. Abari maso. Haleluya. Abari maso. Haleluya. Elisa yafashe igiti agitunga muri Yorodani. Hano harimo abantu bize benshi, kuva mwakiga ni ryari igiti kigeze gikurura icyuma? Nimunsubize. Hari igihe wigeze ubona ufata igiti ukagitunga no kuri telefone ikaba yakuruka ikaza? Hari abo mwabibonye? Nimunsubize turi mu masengesho. Hari mwabibonye? Ntabwo turi ku cyumweru, tugerageze kugira ngo mutaza kunsinzirana. Uvuge ngo amen. Turambura Imana icyubahiro na mugihari. Ijambo rimwe riragenda ryumvikana. Haleluya.
aho rero niho nshaka kugira ngo mbabwire, gufata igiti ukagitunga kuri Yorodani. Reka duse nk'abaganira gato. Abari bari kubona Elisa ari gufata igiti agitunga kuri Yorodani, inshakura, abanalize, abafilozofi bari bafite amagambo ameze gute buriya? Nimuse nk'abantu mumfasha. Ivuga butumwa, bamwe bati ni umusazi, utaravuze ngo ni umusazi yavuze ko ashobora kuba ari kwiyemera, utaravuze ko ari kwiyemera ntibabuze amagambo bavuga. N'abari abana b'abahanuzi ntibayabuze, kubera iyo mpamvu yafashe ibidashoboka abizeza ko bishoboka. Aha ndashaka kuvuga iki? Intambwe ya kabiri yo kugira ngo Imana ikugarukeho ni ukugira kwizera ariko kurenga situwasiyo uri gucamo. Igiti ni ukwizera ariko kurenze kwizera gupusa ibigeragezo ushobora kuba urimo, ukavuga uti njyewe nubwo ndi muri ibi bigeragezo ariko uwampamagaye anyemerera ko ngomba kumwizera niyo n'abandi bibazo bimeze biti, niyo n'abandi mu bigeragezo bimeze biti, niyo n'abandi makuba ameze gute, ariko ntegetswe kumwizera. Elisa afata igiti agitunga muri Yorodani. Akimara kugitunga muri Yorodani, ishoka irazamuka, irangije irareremba. Ndafashirwa, njyewe ndafashirwa. Kandi icyo nkundira Imana, yongewe ndimo ndabwiriza ngenda nanjye nihembukiramo, kuko hari igihe ugira ngo ndi kukubwira kandi nanjye ndimo ndirwanaho. Nanjye ndi kwirwana wamaye amaye. Noneho urumva afashe ishoka irarerembye. Tayari kimara kureremba, amagambo y'abajorokoni n'abavugwa n'abashinzwe kureba ibi batashinzwe kureba ibyiza yaratangiye kunyurana. Kandi ka kanwa kavuze yuko Elisa ari kwiyemera, ni nako kongeye kuvuga uti Elisa ari burya ari mw'Imana. Aha rero ndashaka kuvugamo utuntu tubiri dukomeye: kudahusha intego, utitaye ku bantu muri kumwe. Menya ko ari we wenyine Imana yahamagaye, ariko urasabwe no kugumana umwimerere wawe, ntuhushe intego. Nubwo uri mu bantu ariko urasabwe kuba wowe. Unibuke guhamagara iriya hirya ukiri mu cyaro ikakubwira ngo uzankorera, kandi igwa na kondisiyo. Ariko twongere tunakumbure bya bihe byacu bya kera. Sinzi ase ubundi mujya mwongera mukakumbura bya bihe byanyu bya kera, waza kujya no kunywa amazi ukibeshya ko wirije. None disi dusigaye dusenga amasengesho dufite na ritiko na fanta, nabyo ni byiza rwose tukayisenga tubifite iruhande rwacu, ngo ariko ngo tutanasenga ngo tutanakanyweye tutanariye, ngo burya ngo nta kimana ipfana n'ibiryo. Ngo ipfa n'ibiryo. Urakoze, ndumva uri munyumva cyane. Yesu we. Elisa arangije ishoka irareremba. Yesaya yavuze ijambo rikomeye ngo uzakomezwa no gukiranuka. En compra and cancelon, uzakomezwa no gukiranuka. Ngiye kuvuga amagambo aremereye, usinzira umureke, uzamubwira twasoje. Birashoboka ko ugiye kuyumva ari we nyirayo. Imana yambwiye ngo ikintu kigiye kubakomeza no gukiranuka, kuko izi ni imfatiro z'ibyo mwizeye zigiye gusenyuka mubireba. Ni itangazo umuntu ugiye kuba hiti muri iki gihe. Uzakomeza
kumenya ko hari ibintu watakaje, ikintu kizagukomeza nta kindi no gukiranuka. Oh my God, ndafashijwe. Uzakomezwa, uzakomeza, uzakomeza, amagambo aza, uzakomeza. Abazakuraga baziyongera, uzakomezwa. Uyu muntu ikintu kizamukomeza. Ndakurahiye uyu murimo turimo duhagazemo n'abandi, tunibuke ko hari abatubanje muri uyu murimo hagati aho. Iki nacyo turakibukira hagati aho. Ese ni iki kintu kizagukomeza? No gukiranuka. Ndagira ngo mbibutse ko ntabwo uyu mwanya mwicayemo ari mwe mwenyine mwawicayemo. Ni ukuri ko Imana irimo n'abandi bantu bawicayemo kandi bafite tayi nziza, bareba neza. Mana nyemurira we. Ese ni iki kizagukomeza? Haje itangazo, haje amakuru aturutse mu ijuru. Uyu muntu azakomeza no gukiranuka. Bina ateko azakomeza no gukiranuka. Uzakomeza no gukiranuka. Uzakomeza no gukiranuka. Reboshete kilema. Uzakomeza no gukiranuka. Uzakomeza no gukiranuka. None uyu muntu uzakomeza no gukiranuka kumva amakuru aturutse mu ijuru. Ikintu kitwaga hato kazakubaho. N'amasagato gusa uzabana kure y'ibintu biteye ubwoba hafa. Bivuze ngo birahari. Bivuze ngo birahari. Bivuze ngo birahari. Ampaye birahari. Birahari. Ibintu biteye ubwoba byatuma uva muri umuntu birahari. Ibintu biteye ubwoba byatuma uvuga utese ni Imana ndi gukorera cyangwa barancutse cyangwa naribeshye. Ibintu bishobora gutuma mbega ibyiringiro bigushiramo bituma ushobora gutakaza ishoka yawe birahari. Ngiye kuvuga ishoka mu buryo butatu. Icyambere ishoka irangwa n'iki? N'umuntu wakoraga umurimo w'Imana kandi abifitiye ubushobozi, yaranabisigiwe, abifite mu biganza bye, ariko akabitakaza. Icyo ni kimwe Imana yambwiye ishoka isobanuye. Ishoka isobanuye umugisha. Umuntu wari ufite umugisha mu biganza bye ariko akawubura awureba, ngo no gutakaza ishoka. Gatatu, gutakaza ishoka ni ugutakaza umwimerere w'agakiza kawe, umwimerere wa Kristo mu bugingo bwawe, umwimerere cyaje ugihamagarwa, cyaje ugikunda Imana, muri cyaje ukirota, cyaje ugisengera ubugingo, ugafata yitatu usengera ubugingo, nta n'inzu uri gusengera, nta n'imodoka uri gusengera, ukabwira Imana ngo mbese nzagira iherezo ryiza. Cyaje wazenguruka urugo rwari gusenga, cyaje wabyukaga mu gitondo ugasengera abana ukarambika ibiganza. Uyu muntu rero muri we niki gitumye Imana itubwira ngo ishoka yacu yaratakaye kandi itakara kure? Nuko Imana yatugenzurira nabireba ibona ko hari ibintu twatakaje. Ariko umuntu wisuzuma akabwiza Imana ukuri, Imana ifite gahunda yo kugira ngo iyo shoka yawe yari yaratakaye Imana yongere yigarure mu biganza byawe. Haleluya. Imana ifite umugambi wo kugira ngo ibyo watakaje uyu munsi wongere ubyakire kandi ubisingire. Ishoka imaze kuzamuka, hari ibintu bibiri byabaye byantangaje. Icyambere cyabaye nuko yarerembye. Namwe mwaryumvise iryo jambo? Kureremba ni kimwe no gusengera ni ikindi. Yararerembye, ariko imaze kureremba Elisa arababwira ati noneho rero ni muyisengera, urambura ukuboko kuyisengera. Uyu munsi iyi ntambwe mwateye kubwira Imana ngo ibagarukeho, Uwiteka yateguye ameza yo kugira ngo ibyo mwatakaje birerembe. Ariko uko kureremba uzabisingira n'ubyemerera Imana, nukuri ububyutse hano bugiye kureremba. Imbaraga z'Imana zigiye kureremba, imigisha mwahanura bigiye kureremba. Ariko gusingira n'uruhare rwawe.
ongera use n'umusuhuza gato ntacyo bitwaye kugira ngo adasinzira, mubwire ngo kubisingira niwe uzabigiramo uruhare. Duse nk'abahagarukaho gatoya, kwa tumaze akanya twicaye, duse nk'abahagarukaho gatoya, duhereze Imana icyubahiro, duhereze Imana icyubahiro. None duhaguruke gutya, reka turirimba abakozi b'Imana. Nunabaruza nabarunabaye, uzansubize mu mibabaro yanjye. Nunabaruza nabarunabaye, uzansubize mu mibabaro yanjye.
kiyamaze ikindi cya kabiri Imana ivuganye nanjye ngo yongeye kuguha umugisha utinda mu biganza byawe. Amen. Imana ngo izaguha amasaziro meza, niko Imana ivuganye nanjye. Imana ambwiye ngo ntabwo imbabazi zayo zizakuvaho kuko ugira umutima mwiza no kurwanya Imana ishyaka. Ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye Isengesho, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye inkunga reka iri jambo turivuge turisoze mu kanya twinjire mu gihe cyo gusenga. Sasa twimbike duhendahenda Imana. Hari igihe kimwe twigeze dusenga Imana, kuko njyewe nabatirijwe ku mudugudu hano mu Bigutu. Niho umuntu wa mbere nyine yuzura umwuka wera mu mateka ya ADPR Cyangugu. Noneho nkurirayo, twaje kugira ibihe byiza turimo turasenga. Twari turi kumwe n'umushumba Nzabonima Kaneziyo yaritaye. Noneho Imana ivugana natwe ngo aya masengesho musenze azabatunga imyaka 50 yo kubaho kwanyu. Nahise nsobanukirwa ko amasengesho arabikika. Uzi ko wasenga kano kanya amasengesho azatunga n'abuzukuru bawe. Ni nacyo gihe Imana yambwiye ngo ndakwimuye, uziga mu majyepfo ari naho ukurira, noneho nyuma uzakorera muri Kigali. Ikindi nabonye amasengesho atanga timetable y'ubuzima, bigatuma ibyo uri kunyuramo cyangwa ibyo uri gucamo bitagutungura. Ubu umuntu usenga ntatungurwa. Kumbi muri plan y'Imana yari izi ko na komite nyobozi, abadiyakoni bagasava, abantu bari ubwiza bw'Imana, tuzaganira muri iki gihe. Ntabwo Imana igihusha. Elisa bakimara kumubwira ngo ishoka yaguye hariya, munyemerere uyu munsi dusenga amasengesho ameze nkaho ugiye gupfa ejo. Ese ijambo mvuze rirumvikanyira? Senga isengesho nk'umuntu uri gushaka Imana bushya. Noneho umere nk'umuntu wari warayitaye ariko ushaka kigarukaho. Noneho uyinginge yongere kugarukeho pe, kuko ni kugarukaho ntabwo uzisobanura uwo uriwe, ahubwo abantu bazakureba bagusobanukirwe. Ntabwo uziri gutanga ubusobanuro bw'impamvu y'ibyiringiro byawe, ahubwo abantu bakureba
bazasobanura uwo uri we. Nari mbabwiye iki mpamvu ndani ntanze urwo rugero rw'aho twasengeye. Ndashaka kubabwira ngo nimusenga amasengesho abikika. Sinzi ijambo muvuze niba muryumvise. Ndashaka ko nubwo wenda hari ubundi bumenyi undusha ndabizi ndanabyumva, ariko uyu munsi emerera umwuka urimo uvugira muri njye. Senga isengesho umere nk'umuntu uri kubika muri stoke, kuko aya mahirwe ubonye ushobora kutazongera kuyabona. Noneho niba we basi unihagije, bikira abana bawe, kuko niba ari ikintu nabonye kibabaza ni ukuba ukijijwe ariko imbuto yo mu nda yawe ukabona irimo yangara idakijijwe. Uzi ko ubu wasenga isengesho rikubaka igisekuru gishya cy'abazagukomokaho. Niba ba data bacu barakurasagaga bakavuga utumva twebwe n'abazadukomokaho mutuzagukorera, iryo jambo twebwe n'abazadukomokaho rikagira imbaraga ku bisekuru 7 no ku bisekuruza. Ugasanga niba mu muryango iwanyu harabagamo umusazi, ukabona n'ubundi biragenda ruherekeranye, nyina wabo yabaye umusazi, se wabo yabaye umusazi, sekuru yabaye umusazi. Ugasanga n'uruhererekane rw'imyuka ibagendaho bitewe nuko hari amasezerano basinyanye na ziriya mbaraga. Ntiwemera yuko natwe aya masengesho twasinyanye na Kristo isezerano tugatongera abana bacu amasengesho kugera ku kigero nabo bazabyara bazasanga bahumura amasengesho? Ese murari cyangwa mwatashe? Murashyigikira ku buryo wabyaturuka avuga uti n'abazankomokaho bagomba kuzaba abatambyi b'Uwiteka. Kuki ufite iyerekwa rigarukira aho ishoka yatakaye ntugire iyerekwa ryo gusingira ishoka yawe? Kuki uri ku giherekwa ry'uko byarerembye ugakizwa, byarerembye ukavuga indimi, byarerembye ukagira revu uvamo, ariko ntushake kugira ngo usingire n'abana bazagukomokaho bazubaha Imana yawe, banayirage n'ababakomokaho? Ubu ya masaha tugezemo n'iminota tugezemo cyangwa n'imyaka ugezemo ikwemera kwatura ijambo rigafata. Muvuge ngo amen. Aya mbega n'igihe umaze mu gakiza n'ifunguro rigera wariye n'amasengesho wasenze, wakoresha umutongero ukamera nk'umuntu uri kurasaga abana bawe mu mwuka. Muri kunyumva? Ntimutakare. Muri kunyumva? Ukavuga uti aba bana banjye ngize profi. Mbega aba bana mbashize mu gisekuru cya Kristo, mbacometse mu gisekuru cya Kristo. Ntazagira umurozi ubabona, ntazagira abakonikoni bababona, ntazagira abanyeshuri bababona, kuko uyu muntu azakomezwa no gukiranuka. Kandi ukanahita ubyatura ati abana banjye bategetswe kuba kure y'ibiteye ubwoba, kure y'ubutinganyi buri kwaduka, kure y'ibyaha biri kwaduka, kure y'ibiyobyabwenge, kure. Ugatangira ukabyatura amayi, ukabyatura, kuko ibiteye ubwoba byo birahari. Nyamara ibanga Uwiteka arimo atwicira akajisho ko tuzakomerwa no gukiranuka. Nuko tubike amasengesho. Bimaze kureremba, Elisa aravuga uti none rero ni mu bisingire. Uyu munsi ndashaka kugira ngo tuze gusenga isengesho rimeze riti. Twahuye n'abakozi b'Imana batugaragariza ishoka yacu yatakariye, ariko ntitwahuye n'amavuta atuma ibyacu tubisingira. Icyo mvuze muracyumvise? Ndashaka ko uyu munsi twihuza n'amavuta ya Elisa mu isengesho, urakoze cyane, tugasingira ibyacu. Barimo arabyumva karindwi. Noneho tugasingira ibyacu, tugasingira ibihe byacu byiza, tugasingira imigisha yacu myiza. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Muracyari muvuge ngo amen. None
icya mbere kubwiza Imana ukuri, icya kabiri kumenya ko hari ibyo watakaje, icya gatatu ni ugusingira ukabizakira. Noneho icya kane gikomeza umuntu Imana igarutseho, ariho tugiye gusoreza, gukiranuka. Intambwe enye nari nahawe ndimo ndazigana ku musozo. Gukiranuka ndabivuga mu buryo bubiri. Icya mbere gukiranuka ndi kubabwira ntabwo ari ukuba kure y'abanyabyaha cyangwa kuba kure y'abasambanyi, ahubwo ni ukuhabwa ubushobozi bwo kubaho ibyaha biri ariko we ntubikore. Imana ikeneye abantu baba aho banywa inzoga n'utuve ariko we ntutunywe. Imana ikeneye abadiyakoni baba aho abandi bagambanirana, we ntugambane. Imana ambwiye ngo ikeneye abantu baba aho abandi bavuga abandi nabi, we ntubikore. Nabatumweho nubwo ntari gutigita ariko nabatumweho, kandi ndi umuhanuzi. Kumubwiriza ubutumwa ndi umuhanuzi. Naje nje mbazana ubuhanuzi, izi ntambwe nyine zo nahawe kandi sinjya kure yazo. Imana ikeneye abantu baba aho abantu barya ruswa, we ntuyirye. Umva inyungu zigiye kuba ku mukiranutsi. Niba mutaye munabizi munabimenye, umuntu ugezweho ugiye kuba hiti muri iki gihe n'umukiranutsi. Umuntu isi igiye gukenera ni umukiranutsi. Umuntu ugiye kwamamara, umuntu ugiye kurya ibintu by'uyu mugabo ni umuntu witwa umukiranutsi. Hari ibintu bibiri rero Imana, gift ebyiri Imana yamutegura umukiranutsi. Wani Gasave, iya mbere agiye kuba kure y'ibiteye ubwoba. Nabatumweho uyu mukiranutsi agiye kuba kure y'ibiteye ubwoba. None icya kabiri, agahato. Agahato kazamuba kure kubera yuko yabaye umukiranutsi, kubera yuko yemera Imana kugira ngo imugarukeho. Utwigarurire natwe tuzaba tukugarutseho rwose. Yo umukiranutsi w'Imana, Imana yamupangiye gift yuko agiye kuba kure y'ibiteye ubwoba, kure y'urusaku rw'abantu, kure y'urusaku rw'abakonikoni, kure y'induru z'abarasana, uzaba kure y'ibintu byitwa biteye ubwoba hafa. Kandi uyu mwaka ibiteye ubwoba nabyo mu byitege. Azaba kure y'ibiteye ubwoba, azaba kure y'ibintu biteye ubwoba, kuko kuba ibiteye ubwoba bihari. Ariko uyu muntu tw'umukiranutsi mu bintu Imana gift Imana yamupangiye nuko agiye kuba kure y'ibintu biteye ubwoba. Icya kabiri nuko agahato k'abafite iroganabuhanga muri iki gihe. Hano umuntu agusuhuza akagutekeramo amarozi nkarindwi, ukajya kwivuza diyabete kandi utayirwaye, hishemo n'ikintu cyitwa amarozi. Inari iroganabuhanga kugera ku kigero barimo banaroga na kanseri kandi ari indogano. Ugatakaza amafaranga, ugashirirwa, ukajya wibaza se byagenze bite. Ako nako ni agahato. Tuza agahato kari iki gihe, gushaka uri mwiza wagera mu rugo ukabura urubyaro. Ako nako ni agahato. Ukavuga se bimeze bite. Ntuza agahato noneho nako k'ibyaha biri iki gihe by'ikoranabuhanga, ibyaha by'amayobera. Uyu muntu afite profi kuko agahato kazamuba kure. Mbibutse ko imyaka turimo twinjiramo iki gihe, turimo twinjira mu gihe cy'agahato. Ariko uyu muntu witwa umukiranutsi w'Imana,
uyu muntu ugiye kuba mu bihe bikomeye we agakomeza akarinda imbuto iri muri we, Uwiteka yambwiye ngo agahato kagiye kutuba kuri. Tuvuge ngo amen. Agahato kakube kure mu izina rya Yesu. Ndahanuye agahato kakube kure mu izina rya Yesu. Uzi ko hari igihe umuntu agira n'agahato ko kugira imodoka igahura muri garaje. Amaye turashize. Uzi ko hari igihe umuntu agira agahato ko kwambara ntaberwe, wanaguze umwenda uhenze. Dufite n'agahato k'abatwara amasura yacu bakayakonegita n'ibindi binyamaswa, ukajya ubona abantu barakwanga utazi icyo bakuziza. Ufite umwuka w'icyangiro ukomoka kuki, bagusize umwuka wo kwangwa. Dore n'impamvu wanabigenzura ibimenyetso ngiye kubwira ni bibiri. Icyambere, uzakompara ubone imyaka ufite ntihura n'isura yawe, uzamenye ko hari imbaraga z'agahato. Hari n'agahato ko kuba mu buzima ubonye ntubeho mu buzima ushaka. Turimo turajyana se? Hari n'agahato ko kurya ibyo ubonye nturya ibyo ushaka. Imyaka ugezemo ugatangira kujya kuri regime, nayo nubwo nyikunda ni na nziza, ariko hihishe n'umwuka w'agahato. Igihe washonje waba ugeze kuri etape yo kuba warya, bagatakubwira ati ntiwemerewe akanyama, ntiwemerewe ibi, ntubyemerewe. Aho naho harimo umwuka w'agahato, ariko agahato kazakuba kure nukiranuka mu izina rya Yesu. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Nace neza ijambo ry'Imana. Dukomere Imana yacu amashyi mu izina rya Yesu. Tugiye kwinjira mu kirere cyo gusenga sasa. Ndagira ngo ntize nk'iminota niyo yamukije tubisengemo, ariko twinginga Imana. Haleluya. Kubera ko abantu benshi bananiwe n'ejo bafite izindi gahunda wenda z'amakwe n'ibindi, nanze kukuporora cyane, kandi nabyo ni nabyo, ariko reka twinjire mu kirere cyo gusenga. Iyo umuntu asenze agatindana n'Imana, agahato kamuba kure. Reka twizere ko ijambo ry'Imana rigize imbaraga muri mwebwe. Apana igipindi cyangwa kakundi, nizere ko mu mitima yanyu hari icyo mwumvise. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Ndashaka kugira ngo dusenge, ariko tujye gusenga Imana muri buno buryo bubiri. Icyambere, turasenga mu buryo bwa mbere kwibwiza ukuri. Uratura muri wowe, urasenga isengesho ryo kubwira Imana ko te faible yawe. Urabizi ko hari uko tukwita, ariko hari uko wize. Kuriya wize ni wewe wanyawe. Noneho uhereze Yesu wewe wanyawe, ntiwibeshere. Biraza kugufasha kugira ngo Imana ikugarukeho. Iri ni isengesho rya mbere dusenga. Urasenga wibwiza ukuri, kandi wibwiza ukuri muri za ntege nke zawe wakiranuwe. Urabizi ko nubwo udiyakona, ariko ufite akantu ko kwivovota. Wibwiza ukuri. Urabizi yuko nubwo abantu bakwita mu mapasiteri, ariko umutima wawe ugira mu cyumba ukavuga rwose ntago ndiwe. Nibi byankora bimeze birya. Noneho niwibwiza ukuri, iyi ni intambwe ya mbere yo gutuma Imana ikugarukaho. Iri sengesho turasenga buri wese yatura n'akanwa ke. Nubona wicanye n'umuntu utarimo asenga avuga, uri muri cyicaro, kuko ashobora kuba afite izindi network. Uri muri cyicaro wowe ubwawe usenga uvuga
nguhaye uburenganzira uyu munsi. Ntidusenga tuvuga cyane nibyo, ariko usenge n'akanwa kawe, kwatuza akanwa. Ninjye wa wundi wibye, ninjye wa wundi wakoze ibi, ninjye wakoze ibi. None umere nk'umuntu waje mu gutaha, Imana agarukaho, Imana agaruka ibihe byanjye, ninjye wakoze bya bindi. Tugire umuntu witaba, kuko nyuma y'iri sengero uzawusenze, Imana yongera kugarukaho. Kandi kugarukaho n'Imana harazamo kuba profi yo kongera mu minsi yo kubaho. Nyamara ibiteye ubwoba birahari. Tugiye gufata uwo mwanya, none turasenga duhagurutse sasa. Ariko uyu muvandimwe aratuyoboye, noneho n'inkomo mashyi turahita dusoza, ariko araba ari uko uri kuri vola. Ntabwo nibuka izina ryawe cyangwa kubona. Noneho arabadusengera. Hari ukuntu wenda ujya usenga, wasenga ugendagenda, wasenga wenda uhagaze, umere nk'umuntu waje mu butayu. Wongera Mana ugarukeho, urabizi ko nakoze uno nivovora bya byahuze ufite abantu batakuzi. Karabe no gusenga Kristo. Senga senga. Hallelujah.